ndisanzure urumva wese kase urumva ndisanzure nyine tu kubona umukobwa muremure nkanjye mu Rwanda biri hato ndabeshya yego umukobwa muremure nkanjye ushoze biri haki umubebe se we bakwitendera hato narakubwira izina kambanze ngusubirize uyu uyu mukobwa muremure areshya nk'ibibazo by'isi bati cyara kirasebye so nk'ibibazo by'isi ceceka ingi bari kubaza amazina yanyita Bwiza Ryan usugabanye uburebure Mvarata ntago yitwa Bwiza Ryan urumva yitwa Nzakiguha nishimye Emeline Nzakiguha nishimye Emeline tanga ni icyanjye. That's crazy my people ngo bimeze bite nga nzakirute Nzakiguha nishimye Emeline no nzajya ugisha kutagishaka nzakicara cyanya byose iryo zina arakubeshye cyangwa niko wakwita arambeshye amazina yawe bamwita mucike mutuze evidence Ryan Diana wabisubiramo cyane mutuze evidence queen muceceke Ryan Diana ratuva mubwire urumva ni ibisazi nari shazamu afite nickname nyinshi urumva nawe afite nickname no amazina yanjye nyayo banyita ndakikwima nkakicaza gereza iwe ukakicaza he muri gereza hai kadata cyangajyana nayo iwe uri sure no bizatakubeshya it's me that's my name you want to know my nickname yes that's like that you need another yes no I can't I don't have a time yes no reason Selector Bombo Clatina Denny MC the soft dancer aka the hottest Titi Papa official selector Badman once again but if you understanding what I'm saying this is the public interview and the Lord Show Entertainment and ndi kumwe na baby batatu hando kuri kamera za the soft OG kuri YouTube nje niko banyita iyo phone banza uyi close banza uyifunge man Okay bimeze neza cyane amazina bakwita banyita Zabi bakwita Zabi yes okay uyu mukobwa muremure se Sara bakwita Sara cyane Sara kuri muremure cyane se man ndenda kuhanura ijuru muri uru Rwanda abantu barebare ni bake urumva ndisanzure urumva wese kase urumva ndisanzure nyine tu kubona umukobwa muremure nkanjye mu Rwanda biri hato ndabeshya yego umukobwa muremure nkanjye ushoze biri haki umubebe se we bakwitendera hato narakubwira izina kambanze ngusubirize uyu uyu mukobwa muremure areshya nk'ibibazo by'isi bati cyara kirasebye so nk'ibibazo by'isi ceceka ingi bari kubaza amazina yanyita Bwiza Ryan usugabanye uburebure Mvarata ntago yitwa Bwiza Ryan urumva yitwa Nzakiguha nishimye Emeline Nzakiguha nishimye Emeline tanga ni icyanjye. That's crazy my people ngo bimeze bite nga nzakirute Nzakiguha nishimye Emeline no nzajya ugisha kutagishaka nzakicara cyanya byose iryo zina arakubeshye cyangwa niko wakwita arambeshye amazina yawe bamwita mucike mutuze evidence Ryan Diana wabisubiramo cyane mutuze evidence queen muceceke Ryan Diana ratuva mubwire urumva ni ibisazi nari shazamu afite nickname nyinshi urumva nawe afite nickname no amazina yanjye nyayo banyita ndakikwima nkakicaza gereza iwe ukakicaza he muri gereza hai kadata cyangajyana nayo iwe uri sure no bizatakubeshya it's me that's my name you want to know my nickname yes that's like that you need another yes no I can't I don't have a time yes no reason gereranya utubwire iminota ishize mukiri kwivuga amazina hashize iminota ingahe mukiri kwivuga shas nk'iminota 30 pe 30 cyane ndakeka ni ariko kuko babigize ibintu birebire cyane babigize big deal uziko ngiye mumbwiye amazina nkumva mise mbiri cyokere ku menyo egera hino gatoye wakatinze niko uziko hashize iminota hafi irenga 25 mukiri kwivuga amazina cyane rwose ko niyo kamera yacu wallahi egera hino gatoye Sara amakuru ni meza Nzakiguha nishimye nakikwima nkakicaza Are proud hey I'm proud of my name yes yeah I'm proud so meze neza meze ute
Nicole, so good, so fresh sana. wanezure Harya we wambwiye ngo witwa? banyita Zabi Are you ready gusubiza ikibazo cyanjye? cyane amuredi Okay, gera hano imbere gato ngiye nkwibarize fresh. Ni ryari uheruka kubwira umuhungu ngo tubanze tuzimye itara mwari muri gukora iki? what the fuck what you repeat Ni ryari uheruka kubwira umuhungu ngo tubanze tuzimye itara mwari mugiye gukora iki? twa tujya kurya ubutunda cyakana kurya banga Okay, Sara, umeze neza si? meze neza. Do you have a boyfriend? Yes. Uramufite? Yeah. Byanyabyo se? Yeah. I'm proud of my husband. Gira ijambo rimwe ubwira umuntu wakwatse ubusugi. Shamana. Ndacyari isugi. Wowe? wakwisubiraho Hanyuma wakwisubiraho oya yutera si wakwisubiraho ntambeshye be honest sibyo? Wikwisubiraho. Gira ijambo rimwe ubwira umutipe wakwatse ubusugi. Ntabwo abantu muri comment babivuga rata murabona nasa nk'isugi. Gira ibintu bitatu biranga isugi. what the fuck Nyine iwe umuntu w'isugi urumva bigaragara nkanjye. Umuntu w'isugi agaragara nkanjye sibyo? Yego. Mu miterere, mu myifatire no mu kwitonda agaragara nkanjye. Urumva? Yeah, amusugi. ayo sugi kubeshya Ngo umuntu w'isugi agaragara nkanjye. nkawe. Shuwas Yeah. isugi igenda irababara. Iyo igenda irababara cyane Nakubwiye ngo mbwira ibintu bitatu biranga isugi. nyine isugi bigaragara nkanjye ariko sinabikubwiye nyine. Wari kumbwira ngo igenda ibabara. Urumva? Ubundi ukuntu isugi igenda urabizi cyangwa ntabyuzi? Ndabizi. Igenda ute? Igenda nkanjye gutya. For sure. Bati wambwiye isugi igenda gute? Isugi Cyangwa ntago kibyibuka. Ntabwo nyibyibuka. Ubundi isugi ni iki? Isugi ni umukobwa nyine utarakura amaze sexy. kutubwira ngo ni isugi none ngo isugi ni iki Mu kinyarwanda cyiza isugi uri kubaza ngo isugi ni iki? Ni umukobwa utararyamana n'umunigo uwo ari we wese. Ntabwo ndabikora. Ntabwo urabikora really? Babaze mama wawe burada wawe mwararyamanye? okay kuryamana gute gusayikana Kuvuga muri slang ntabwo. okay gusayikana minizi kurongorana muri make kurongorana Urayivamo kubera ikigaruka hano. Kubera isugi. isugi Eh. sugi yuwasugi yusugi Okay, uyu mumwihorere. Ye mbaza ikibazo cyanjye. izina rye rigiye kutaryitwa Ikibazo cyawe kimeze gutya. Ni ikihe kintu umutipe ashobora kugukorera kumubara bikaza kukugora? Kumubabara bikangora. No kumufata yateretanye na sister Sister wande? wanjye. Wawe. Kumva yaba ari sister wawe se urumva byaba ari byatanje. Ubwo nyine nyimara kumenya ko yabikoze. Yega ari gutandukana nkibagirwa ko nahuye nawe. Cyane kuko muri njyewe mfata ko nari ndi mu nzozi kandi uri mu nzozi urakanguka. Ahubwo urabyuka Yes. ugasenga. Ndusenga. Icyo ntabwo ari ikibazo nasengera. Hanyuma egera imbere hano nkwibareze. Ufite aba ex bangahe? what the fuck nago mbibuka Tubwiremo byibuze nk'umubare runaka wibuka. Ntabwo ngiye nshaka kubaza amazina urumva wowe mbwira nk'umubare. sha ni nk'iryitanu pe Aba ex iryitanu. yego Uko byagenda kose aba ex iryitanu ntabwo bareshya. ngo bangana si banganya body Okay, tukiri aho ngaho. yego Muri relationship wagiranye n'abo ba ex bawe sibyo? Harimo aba ex bagufi n'abarebare. Tubwira itandukano riri hagati y'abajama bagufi n'abajama barebare. mani umujama mugufi urumva nyine umujama mugufi reba nk'ubu naye ndi kigufi ibaze ngaho umujama mugufi mani twahuje watafaka rivamo wowe ni bad nyine nivamo ukigira ngo ahita kubwira ati wow Hanyuma umuniga murewe nono ewana yewe we biba ari ibisazi bya danger. shazamu Sara umeze neza se? Meze neza. Egera hano hino gato Meze neza ariko numiwe pe. Aba bakobwa sugi umijwe niki shamuvuga ibigambo bibi. sugi erga impamvu ni sugi impamvu uri sugi Ibyo basugi twabiretse. Okay. Batambaza.
uri isugi nyine wumiwe numiwe seriye nyibariza wewe waza umbwira ko mbona no kuvuga ngo isugi mu buzima busanzwe reka tugere tunabifate kuri isugi sibyo se nta n'ibyadanje nta n'ibirenze uri isugi hanyuma iyo ugiye kunyarura babara se niba uri isugi wapi ntabwo ujya ubabara shankora ibyoroshye neza kandi watubwiye ngo uri isugi ni ikigaragaza ko arimo ariyoberanya hajemo akantu ko kwiyoberanya mbese mani ibyo ngibyo hajemo akantu ko igisubizo aguhaye kiragaragaza ko na mama we wamwibyariye ntabwo akimwibuka ntabwo yibuka umukobwa yabyaye none se niba ari isugi akaba ajyana n'ababare ni ikigaragaza ko na mama we ntabwo mu rurimi rumwe abanyarwandakazi ni ugukora ibyoroshye cyangwa iyo wicaye wicaza amabuno yombi cyangwa wicaza rimwe nayo ngira nicaza amagufwa na mongre wicaza iki amagufwa imifupa yicaza imifupa so that means that she's not Sarah right she's a secreton yes secreton yes mani urata abantu muri kutureba mukubwiye muri comment none ni secreton of course ese ko watubwiye ko nyine ntazo ngera ariko ntabwo ni ikigaragaza ko namwe harimo harazamo akantu ko kwiyoberanya harimo akantu ko kwiyoberanya okay just we out okay